Uri kureba iyi videwo, amateka yawe agiye kuba mashyashya. Amateka yawe agiye kuba mashyashya, ubuzima wari urimo, Imana igiye kuguhindurira ubuzima. Bivuze ngo ubwo wari urimo ugiye guhindurirwa ubuzima n'Imana ishobora ibintu byose. Wowe uri kunkurikirana, wowe uri kundeba, Imana igiye kuguhindurira ubuzima. Iyo mvuze ngo ubuzima, bivuze ngo aho wari uri, Imana igiye kuguteza indi ntambwe. Level wari uriho ugiye kuzamuka urenge ugere ku yindi level, ugere kuri level ishimishije. Rero ni wowe uri kundeba aka kanya, ngewe mugiye kubana, amazina yanjye nitwa Claude, umukozi w'Imana. Imana rero ibaha umugisha kandi ibaha umugisha mwinshi. Iyo wizeye imbaraga z'Imana, ubona Imana nk'isumba byose, ubona Imana nk'ishobora ibintu byose. Rero wowe muntu uri kundeba aka kanya, unkurikiranye aka kanya, genda muri comment wandike ijambo "amena", ubyizere, wizere imbaraga zo mu gihugu cyo mu ijuru, kubera yuko wowe muntu uri kundeba, amateka yawe agiye kuba mashyashya, ugiye guhindurirwa amateka. Imana igiye guhindura ibintu bikomeye cyane ku buzima bwawe. Bya bindi wari kurebesha amaso ukabona nta cyerekezo, Imana igiye kuguha icyerekezo cy'ubuzima. Niba utabyara, niba uri umuntu uri aho warabuze akazi, niba warabuze permis, niba warabuze icyerekezo, Imana igiye kubikorera mu buryo bwo kwiyubahisha ku buryo uzayishima. We rero umuntu nkunda, kura subscribe aho hasi, akantu kanditseho subscribe ugakandeho, ugande no kukazogera kugira ngo videwo yanjye yose ninzajya nyishyiraho ujye uhita uyibona. Ibi bintu bijya bikora iyo wizeye imbaraga z'Imana. Turi mu gihe cyo kongera kugirira Imana icyizere. Abantu batizeraga imbaraga z'Imana bakongera kuyigirira icyizere, bakongera bakayizera. Niba utizera Imana, ukongera ukayizera. Murumva rero twafashe umwanya mwiza wo kwinginga Imana, wo kongera kugirira Imana icyizere. Abatizeraga imbaraga z'Imana bakongera bakizera Imana. Ubwo rero wowe uri mushyashya, kora subscribe kugira ngo buri videwo yanjye yose ujye uhita uyibonera ku gihe. Niyo mpamvu mba nkubwiye ngo ukande subscribe, ukande no kukazogera kugira ngo ujye uhita umbona ako kanya byihuse, ukande na like. Imana rero iguhe umugisha, kandi mujye mujya no muri comment mutubwire niba mudukunda, ibyo dukora se murabikunda. Ibi bintu rero birakora, kandi iyo ubyizeye, ukizera imbaraga z'Imana, ubona Imana ku buzima bwawe. Mwari muri kumwe rero na Claude. Wibuke yuko ubuzima bwawe bugiye guhinduka. Ni nayo mpamvu ujya muri comment ukandika ijambo "amena", ukabyizera. Niba ubyizeye rero, ujye muri comment wandike ijambo "amena". Shalom, ndabakunda cyane.